Yes, ibihe byiza kuri wowe wabashije gukora subscribe kuri Sano Empire. Nawe utari wabasha kubikora ariko ukaba ugiye kubikora, nawe bikugendekere gutyo. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba warasize support yawe ya subscribe kuri Sano Empire. Abasanzwe bamenyera Isano Empire, tubagezaho amakuru agiye atandukanye, haba mu buzima busanzwe, muri politiki, muri showbiz ndetse n'ahandi henshi hagiye hatandukanye. Ni kuri uno munsi rero twanyarukiye muri showbiz, tukaba turi kubazanira amakuru ari kugenda acaracara ku mbuga nkoranyambaga ndetse ari kugenda agaruka kuri uno muhanzikazi bita Marina. Uyu muhanzikazi muramuzi rwose, Marina, aho uko yagiye azamuka, uko yazamukiye kuri radiyo ya Kiss FM mu kiganiro kiyobowe na Uncle Austin kigenda kizamura impano, giterwa inkunga na Airtel, ubwo rwose yatsindaga amarushanwa aho umuntu ahamagara ufite ijwi rigiye ryumvikana neza mu bijyanye no kuririmba, urushije abandi bakaba bamufasha kuba yakora indirimbo. Nuko Marina rero yazamuwe, abakunze kugenda bavuga yuko Marina yazamuwe na Uncle Austin, nibyo bagenda bashingiraho kuko yahamagaye mu kiganiro cya Uncle Austin ayoboye giterwa inkunga na Airtel kuri radiyo ya Kiss FM. Ubundi rero abikora neza cyane, guhera uwo munsi arakundwa cyane, abafana bagenda bamwiyumvamo ndetse biratinda biratebuka rwose yisanga mu itsinda rya Badrama, aho rwose bakomeje kugenda bakorana ndetse cyane abantu benshi bamukundira ijwi ryiwe ndetse n'uko abyinira abantu ku rubyiniro. Ndetse ubwo yari ari muri The Mane, iryo tsinda yarahozemo n'ubundi baryitaga The Mane, ndetse iryo tsinda na n'ubu rikaba rigihari ry'umugabo bita Badrama, ndetse ari we wari unafite uyu nyakwigendera Jay Polly ndetse n'abandi bahanzi bagiye batandukanye. Uyu Marina nawe akaba yarabarizwaga muri iryo tsinda, akaba yarafashwaga n'uyu mugabo bita Badrama. Ibyo ngibyo rero ntabwo ari ibyo tugiye kuba twagarukaho, ahubwo ikintu tugiye kuba twagarukaho, uyu mukobwa wanyu mwakunze muri benshi, nuko amakuru ari kuvugwa nuko arwariye mu gihugu cya Nigeria, ndetse bikaba bivugwa yuko rwose arwaye amerewe nabi cyane, kuko aho ageze rwose ageze aho bikomeye cyane. Ni amakuru ari kugenda avugwa ku nkuru zigiye zitandukanye ndetse no ku ba YouTubers bagiye bakomakomeye cyane, aho nk'uyu mugabo bita Jihad muramuzi cyane rwose ku bijyanye na showbiz, byose aba asa nkaho abifitiye amakuru bya nyabyo. Ibyo byose biri kugenda bigarukwaho, nuko ikiri kugarukwaho rwose kuba arwariye mu gihugu cya Nigeria, biri kuvugwa yuko bishoboka yuko icyaba cyarabiteye nuko ashobora kuba yaragiye gukorerayo plastic surgery cyangwa guhinduza ibice bye by'umubiri bimwe na bimwe, bikarangira bimuguye nabi. Icyo gice ashaka kuba yahinduza, nk'uko bakomeje kugenda babinuganuga yuko byaba ari kuri, nuko yashakaga guhinduza ikibuno, ariko gusa byarangiye byanzeho kugira ngo bimubere uko abishaka, ahubwo byamuviriyemo uburwayi ndetse akaba amerewe nabi, ari aho amasengesho gusa. Uyu mukobwa muramuzi cyane rwose yuko ikijyanye n'ubwiza ndetse n'imiterere imeze neza, ikomeza gushimisha abafana biwe, ndetse n'ijwi ryahogoje benshi, bikomeje kumugira icyamamare ndetse no kumugira rudasumbwa mu bakobwa b'abanyamuziki hano mu Rwanda, kuko bavuga yuko rwose uyu Marina ari we ushobora kuba yarasimbuye Knowless Butera, kuko Knowless Butera mu gihe cyashize murabizi yuko rwose ari nawe mukobwa umwe rukumbi watwaye Primus Guma Guma mu gihe iriya Primus Guma Guma yari ikiriho. Ibyo ngibyo rero ntabwo twirirwa tubitindaho, gusa wowe utari wabasha gukora subscribe, nakwibutsa gukora subscribe ugakanda no kuri iyo nzogera notification. Abasanzwe bamenyera Isano Empire, tubagezaho amakuru agiye atandukanye aba ari kugenda acicikana imihanda yose, haba kuri internet, ku maradiyo ndetse na mu buzima busanzwe, ahagiye habonetse inkuru Sano Empire izibagezaho mu ba mbere. Naho njyewe ukugezaho amakuru ya buri munsi nkaba nitwa Sano kuri Sano Empire. Imana ikomeze kuba mpera umugisha.